Blue D E D E. Ibyo tuvuga uyu munsi, ntuzategereze ko abantu bakwitura ineza wabagiriye. Ese ujya ukora ikintu utegereje yuko bazakwitura ineza? Ese cyangwa ukora ikintu utegereje yuko nawe bazakwitura iyo neza? Blue D E D E. Nicyo tugiye kureberaho uyu munsi. Ni Blue DA, njye Dusengumuremyi Emmanuel. Nutegereza ko abantu bakwitura ineza wabagiriye, ushobora kuzahita umugongo ntayo urabona. Witegereza yuko bazakwitura iyo neza, ahubwo kora neza ubundi wigendere. Ineza bujya uyisanga imbere. Natakwitura iyo neza, hari undi uzagukorera nk'ibyo wakifuje yuko uwo muntu yagukorera. Burya bizaba bihwaniyemo n'iyo neza wari utegereje ku wundi muntu. Blue D E D E. Wari utegereje kuri uwo muntu wagiriye neza kugira ngo nawe azakwiture iyo neza. Si ngombwa yuko uwo muntu wagiriye neza ari we uzakwitura iyo neza, ahubwo hari undi uzakwitura ineza bidasabye yuko uwo muntu ari we ugomba kuyikwitura, kandi uzabibona. Nabo niba bategereje ko ubitura ineza bakugiriye, bazagenda baheta umugongo ntayo nabo babonye. Rwose niba hari uwo wagiriye neza Blue D E D E. cyangwa se wagiriye neza, witegereza yuko nawe azaza kwikwitura, ahubwo umva yuko iyo neza wagiriye uwo muntu, hari undi muntu nawe ushobora kuzakwitura ineza nk'iyo wagiriye uwo muntu, cyangwa irenze iyo wagiriye uwo nguwo wagiriye neza. Gira neza wigendere, kora ibyiza, kandi ibyo byose uzabisenga imbere. Ari ibyiza, ari ibibi dukora muri ubu buzima, byose tubisanga iyo tugana. Aho tugana ni heza ku baharaniye kandi bahateguye, hakaba habi bitewe n'ubuzima undi yaciyemo, bitewe n'inzira yaba ihetamye igize gute, biterwa n'aho waciye, ariko byose ni mu mugambi w'Imana ko byose biba, nta ruhare tujya tubigiramo kugira ngo ibyo byose tubigereho, uretse Imana yonyine iducira inzira, Blue D E. yaba ari inzira irimo ingorane, irimo ibigeragezo, ari byo bituma twubaka ubuzima, twubaka ibyo twagezeho byose, ibyo ufite byose, hari aho waciye mu ngorane, mu bigeragezo, ndetse no mu zindi nzira zigiye zitandukanye, uko zaba zimeze kose. Njye ni Dusengumuremyi, mwari muri kumwe muri iki kiganiro. Iyi ni Blue DA. Ndagusaba gukora subscribe niba ubona iyi video igushimishije, ndetse nkwizeza yuko n'ubutaha rwose ni ugukandaho ugakora notification, hanyuma notification ukajya ubona ubutumwa kubwira ko twasizeho video. Urakoze cyane, Imana ikugenda imbere n'inyuma, ube hagati yayo, byose biri mu maboko y'Imana. Murakoze. Blue D E D E.